Ninde ndashaka uhe kuva ingo kuva mu muji wa Kigali ni Nyabugogo tugafata za Remera tuherekeza 12 tugafata Rwamagana tukinjira Kayonza tuza za Kabarore Kabarondo hamwe muri aho tukinjira mu muji wa Ngoma turi IFM nuko mubizi tuhorana udusha uyu munsi twahisemo kujyana n'imwe muri fan club za Rayon Sport kugira ngo turebe se umwuka umeze gute mu bafana iyo barimo kuza kuko mubibona hano ndashaka kubereka ko turi kumwe ni fan club yitwa Match Generation reka tubanze duhamagare umwe mu bo twajyanye abanze atwibwire bitse yewe ndiye ni sawa po neza neza popo kabisa twande yari twanyarwe Venustin ndi umuvugizi wa fan club ya Match Generation well hanyuma urugendo ni rurerure kuza mu karere ka Ngoma tuje kwenda iki muri make urugendo twaba turi twaba na rugendo rujya kutubera rurerure kimwe yacaho yajya hose tuba turi kumwe nayo tugomba kwiba hafi tukayishyigikira nk'uko tujya twaherekeza nk'uno munsi kandi ngo ni iki kibazanye kimwe twari neza mu kimwe ubukize mwatsinze bigoranye ubungubu ni iki kibazanye none turashaka gushyigira ikipe yacu tukayiba hafi tukayiba inyuma tugapushinga turabizi ko hari amakipe aturi imbere turashaka gukoresha ingufu zacu zose zishoboka aho zigera kugira ngo tugereze ku ntego yacu y'insinzi nka Rayon Sport nk'uko ibihorana ego hari ijambo twabonye twazanye na fan club ikomeye yitwa Match Generation mu magambo make muri samari y'umunota umwe Match Generation yavutse ryari ni fan club imeze ite Match Generation ni fan club yavutse ku itariki 8 z'ukwa gatatu muri 2013 itangijwe n'abanyamuryango 10 nange ndimo kuri iki kigero kuri uno munsi tugeze mu banyamuryango magana ijambo match abantu bafite match ni ukwezi kwa gatatu niko kwezi twavukiyemo ku itariki 8 muri 2013 mwita Match Generation dufata iryo zina rya Match Generation kugeza kuri ubu ngubu abanyamuryango ni bangahe niye ntego turi mu banyamuryango barenga 250 dushyigikira Rayon Sport aho yagiye hose tukayitera inkunga mu buryo bw'amafaranga hari igihe byigeze kuvugwa ko igihe cy'amashyamba byaravuzwe ko na Match Generation iri mu mafani kireba asa nk'ayatatanye uwo mwuka umeze ute kugeza kuri ubu ngubu abafana bimeze bite kuri ubu ngubu biriya bintu byavuzwe byagiye bivugwa ku isha ariko ntabwo ari byo Match Generation kubera ko ari fani karaba izwi cyane abantu bagiye babyinterpreta mu buryo butandukanye ariko twebwe icyo tureba ni ikipe yacu ni Rayon Sport tuba tuyiriho tuyiri inyuma ibintu by'amashyamba ngo hari abatemera umuyobozi uyu n'uyu nguyu twe ntabwo tubibamo twe turebe ikipe gusa nta kindi turebe kubera ko ari fan club ifite izina abantu benshi bagiye ariyo bashaka kureberaho kwifatiraho urugero ariko ibyo bavugiye bavuga ntabwo ariko kuri abafana ba Rayon Sport ni iki muri gutuma Rayon Sport muri uno mwaka ni igikombe cy'amahoro ni shampiyona mwebwe murifuza iki birashoboka igikombe cya shampiyona kirashoboka kano kanya iyo kiba kidashoboka ntabwo aka kanya twakabaye ubona imbaga y'abari hano ingana gutya igikombe cya shampiyona kirashoboka turapushinga turabizi ko hari ikipe ebyiri zituri imbere igikombe cy'amahoro kirashoboka ahantu ariho hose hashoboka ingufu zacu zose zishoboka tugomba kuzishyiramo tukagera ku ntego yacu kugera ku mwuka wa nyuma yego prediction yawe kuri uno mukino ugiye kuba uzana to the rest aya ni ibisanzwe Rayon Sport ni ibisanzwe ntago yazi ikibungo rwose nibyo ibyo umuntu abifataho umwanya munini cyane iyi ni insinzi biroroshye cyane atatu murakira ikigali ubimbaze match irangiye match ari irangira ongera ubimbaze okay reka tubare kure cyane uno mufana washaka kutuvugisha amahoro amahoro y'Imana bari na kumwe nande uri kumwe na Boringo Sankar igikaka igikano cy'impfizi ntare zibona zigahunga ibikona bigakura imishwaro wo niwe mureyo nyawo urabona wifunze uri umukongole ya no ministri ko kongole iyi sitire bayita inkongole ya iri sitire kongole ariko kubera ndi umuturanyi w'abakongomani ngomba gufata imico y'abakongomani ariko ntibagiwe ay'igihugu cyane nawe uri muri Match Generation yes ndi uwo muri Match Generation imazemo igihe gitoya ariko n'umuryango mwiza Rayon Sport kuri uno munsi ni ikipe uri gufata gute ni ikipe tumenyere ikipe y'ibikombe ariko kuri ubu ngubu na urabona ko igihe ikombe mugeruka kera ni ikipe muri kwitwara mugo bo Rayon Sport ni ikipe nziza cyane birazwi uretse no kuba mu Rwanda ni ikipe izwi nk'ikipe mpuzamahanga kuko muzi ibyo yagiye ikora za wese marije igakina muri za gori mari igatsinda Tanzania igatsinda ibihugu bikomeye
ariko no kuvuga ngo igikombe ndacyakiriho kuko sire nakivaho kuko haracyari imikino byinshi yo kugira ngo mbe natwara igikombe kuko niba sinzi niba wibuka neza ubwo nari uwa 14 nkazamuka nkaca ku gikona nkazamuka nkagitorana igikombe za Kiyovu zari zihari ni ukuvuga ngo isaha nk'umureyo nemera ko igikombe cya shampiyona nyifite mu biganza byanjye kuko ntari rarenga ku mikino isigaye amanota 8 match 9 zisigaye match 10 ubwo mwebwe urabona hari kize yo muri match 10 zisigayemo ku manota 8 na manota make cyane kuko ejo bundi ndabanza nyambure Kiyovu 3 mumeze atatu uyu munsi yo nayanditse kuko sinirwa nyaburana cakana nashimira imana kuko yayamayikare no kuvuga ngo muri match zisigaye harimo amanota 30 no kuvuga ngo 30 haravamo amanota byibuze 9 hagati ya Kiyovu na APR ayandi yose nyikubire nuko ngo nzatwara igikombe nzirusha amanota 3 cyangwa 2 n'igice mbo igikombe cy'amahoro nacyo ndagitegereje nkuko bisanzwe n'ubundi menyere guterura ibikombe sindagikura hani ngoma ariko iyi ni intambwe nziza yuko tugomba nkuko dusanzwe twitaba winners Rayon Sports tugomba kuba every time we are winner turatsinda goma kandi batoraje babo mwihangane nanari mituweri mufite bwisura abaturage ngwino ngwino musubize ngwino musubize ngwino musubize dufite sitade nk'iyi nta mituweri tugira wowe ni uko kubona mu marinete nta n'ikintu twebwe tuhinga cyi sade reba muri kamera tugahinga ibintu byose uriya maravuga aperi niyo yaje gukina nayo nubango nge yaje gukina nayo twa dress muri tayari gacese reba muri kamera tuganire twebwe turi tayari kandi turaberekana ntabwo twe tubara ibitego nubwo twanganye twaba turawemera kuko n'ubundi gutakaza umutoza kamarade ntabwo wabyara umwana ngahita agenda umutoza kamarade mwaramutakaje byaratubabaje ariko nawe twazanye undi umusimbura kandi nawe arashoboye cyane mwaramukundaga cyane ariko nuko nawe ngo yazanye ubugambanye niko mbyumva byagenze gute byagenze gute yazanye ubugambanye ahagarika abakinnyi agira ibiki ahubwo uriya mufana mukanya wongere umpuze nawe duhure macha irangi kubahuza macha irangi ko bwawe muratsinda yes muri twari daraste abafana ku mpande zombi turi IFM tuje hano ingoma urugendo rwose mwarubonye twari turi kumwe n'imwe muri fan club za Rayon Sports hano tuhasanze n'ubundi abafana batwiteguye cyane baracyari benshi cyane icyo twabemera ni uko buri kimwe cyose kigiye kubera hano uraza kugikurikira gatanu kuri gatanu kugira ngo ibintu byose bigende neza nitwa Jonathan iyi ni IFM ikiganiro n'ubundi murabizi ko dusanzwe tuhaba murakoze cyane reka tubane mu mukino wa Etoile de l'Est na Rayon Sports turagaruka.